Amazina yanjye nitwa Jeanne Mushonganono, bakunda kunyita Mama Dudu cyangwa se Mama Papi, umuntu anyita uko abyumva kuko ndi umubyeyi. Mfite abana batatu b'abahungu nasigaranye muri Jenoside. Mbere ya Jenoside rero twari tubayeho, navuga ko twari tubayeho mu buzima bwiza. Bwiza, nari mfite umutware mwiza dukundana, yari afite akazi, yakoreraga amafaranga, mbese muri make twari tubayeho mu buzima bwiza, tuba mu giturage ariko tubayeho mu buzima butandukanye n'ubwa abantu bo mu giturage. Muri make iwacu wabonaga ko dufite isumbwe ku bandi bantu badukikije, bo urugo rwatahagamo ikinyabiziga, dufite inzu nziza y'amatafari ahiye. Byari ibintu bigaragaza ko hari akantu twisumbuyeho ku bandi baturage bari aho ngaho. Umugabo wanjye yitwaga Nzeyimana Elias, yakoraga imirimo y'ubucuruzi. Ukwa kane nari mfite abana batoya cyane, urumva twari twarashakanye n'umugabo wanjye muri 89. Noneho byari bigeze mu kwa kane kwa bibiri kw'igihumbi 1994, mfite abana batatu, urumva nababyari indahekana. Umukuru Dudu yari afite imyaka 3 n'amezi 9, umukurikiye yari afite imyaka 2 n'amezi 6. Papi Kreva afite imyaka 2 n'amezi 6. Bucura bwanjye rero sinzi niba namwita Bucura, ariko niwe Bucura, yari afite amezi 3. Twari dutuye mu cyahoze ari Cyangugu, ubu ni Rusizi. Iwacu hitwa Mutimasi, niho iwacu ku ivuko niho nari naravukiye, ni naho nari narashakiye, kuko iwacu niwabo w'umugabo wanjye twari abaturanyi. Naho ngaho twabaga rero naho Jenoside yadusanze. Ku itariki 7, ndabyibuka nko mu 10:00 niho umutware yafunguye radiyo, noneho twumva muri radiyo harimo uriya muziki wa klasike. Noneho warikanga kubera ko buriya abantu babaga bafite ukuntu bo bamenyaga amakuru kuturusha twebwe abamama, cyane umumama wo mu giturage wibera aho ngaho utagira ahandi hantu ajya. Nta makuru menshi nabaga nzi, ariko we yabaga afite amakuru. Noneho rero ubwo tuyuki ako kanya duhita twumva nyine ngo inkuru y'incamugongo, ngo ko Perezida Habyarimana ngo indege yari arimo yahiye ari kumwe na Perezida w'u Burundi. Nuko nyine noneho umutware ariruhutse aravuga ngo turapfuye. Ndavuga nese turapfuye iki, kubera ko nyine bya bindi by'abadamu turapfuye iki se? Abantu birirwa bavuga ngo ikinani tugiteze rukokoma, birirwa baririmba muri za mitingi bavuga nyine mbese umva bavuga ibintu bijyanye nyine nuko ikinani mbese bakumva baguwe neza kitakiriho. Noneho njye nkumva ko ubwo ikinani gipfuye ahubwo bwo tugiye noneho kubona amahoro, bya bindi by'abadamu bibereye mu giturage. Noneho rero aravuga ati turapfuye. Ntiyongeye kumvugisha rero, hanyuma nyuma gatoye ubwo nyine urumva bwagiye bugenda bucya, abantu ukajya ubona batangiye kugira ubwoba. Hanyuma rero byageze ku manywa y'uwo munsi mbona umutware yabuze amahoro. Kuri uwo munsi rero niho yatangiye kugenda mu baturanyi, abo urungano rwe n'abandi bapapa twari duturanye, nyine ubona nyine hari akantu gahindutse ukuntu. Noneho rero ubwo njyewe nagumye mu rugo, ariko mu by'ukuri duhita ducanganyikirwa, bihita tumera nk'aho tubuze icyerekezo, kuko noneho yahise anyumvisha uburyo noneho ubwo nyine tugowe tugiye gupfa. Noneho rero aragenda, nyuma aza kugaruka, ariko ubwo n'ubuzima bwahise buhagarara. Guteka sinabaye nk'ibishobora. Noneho bigeze nko mu masaa 7, noneho haza akana kabyara ke kabaga mu rugo karatubwira ngo
ngo avuye kuri hangara ahantu bapimiraga ibyayi ngo avuyeyo ngo ahuye n'abantu bafite akabido ka esanse bavuze ko baje gutwika amazu kandi ko bahera ku ngo z'abarimu bari batuye iwacu hari hatuye ruguru iwacu hari abarimu b'inshuti zacu umwarimu witwaga Jangwani n'uwitwaga Ricade numba wa Ricade yari afite mukuru witwa Bona ariko ntibari baturanye baravuga rero ngo barahera ku izo ngo hanyuma bamanukira iwacu ko muri kiriya gihe urebye babanzaga kugenda bashaka abantu bazwi cyane cyane ko umugabo wanjye we banavugaga ko ngo yagiye ajyana abantu mu nkotanyi urumva we yagombaga kuza kwikubitsirwe we n'uwo Jangwani nuko ubwo rero ubwo abyumvise gutyo we yahise agenda aramanuka ajya ahantu mu kabande hepfo hari atuye se wabo ajyayo kureba murumuna we kwa se wabo wari uhari baraharyama nyuma rero noneho imvura iza kugwa imvura iguye rero noneho nibwo bavuze ati mugende rwose ibintu biracitse birayobye ubwo nuko njye nasohotse mu nzu na twa twana twanjye mu mvura nari mfite akana k'agakobwa kari karaje mu rugo iwanjye muri kuko byabaye ari muri vakanse hari akana k'agakobwa kari kaje mu rugo nari narabyaye muri batisimu noneho rero ngahekesha umwana umwe nabwahekesheje nyine agahinja kuko nibwo yashoboraga nanjye mpeka papi noneho tumufata akaboko turagenda muri iyo mvura nyine twiruka tutazi ahantu tugana njye mbishimira Imana yari imvura nyinshi cyane umutaka ntiwashoboraga gutwikira abo bana nuko mbatwaye noneho twagiye tunyura ahantu hatemba imivu myinshi nkumva umuvu nkumva ushaka kunyambura ko mfite mu ntoki ariko nyine ndatwaza turirukanka n'abandi tujya mu bihuri iwacu mu gihe ahantu hari hasi ahantu hakabande abarimo tujya aho hantu nyine tujya kwihishamo turagenda tugumamo imvura tunyagiriramo mu binini byari bihari hano bari barahinze biriya biti binini nyuma rero nko mu masaa cyenda niho nagiye ndi mu gihuru noneho numva umuntu arampamagaye umuntu araza arambwira ngo umugabo wanjye arimo aranshaka ndetse ari hehe nda arambwira ngo ari hariya haruguru ngo ngwino ngo wari kugushaka ndazamuka ubwo nzamuka n'uwo mpetse na wa mwana umpekeye kandi duduwe nari namuhaye nyirasenge afite nyirasenge bakundana cyane inshuti yacu niwe yaramukundaga cyane abonye mufite rero ndi kumutwara gutyo nyine ngafashe ukuboko ahita mumyaka aramuheka mu by'ukuri nkurikije ubuzima nabayemo ngakurikiza naho Imana ingejeje numva ikintu nubwo nyuma y'uko bwa papi navuze nti ikintu ngiye gushyiramo imbaraga cyane ni ukwihangana kubera ko kwihangana bituma umuntu agera ku bintu atatekerezaga icyo nabwira rero bariya bamama b'inshike bo basigaye babitangwa niba ari ingenzi ahari kugira ngo hari iryo zina ry'ucike rye gukomeza kuba bafite igikomere gikomeye icyo nababwira rero nta n'ikindi ni ukwiyakira umuntu akwiyakira kumva nyine kuko uko nguko niko byagenze ariko Imana yabonye ko bikwiriye kugenda ukiyakira ukumva nyine ko ubwo buzima bugiye gukomeza haracyariho ubuzima ntupfuye ntiwanarushaka unarwishakiye waba wiyahuye igihari rero ni ukwihangana ugashikama kandi abantu badasenga Imana bagashaka uburyo noneho babana n'Imana kuko burya Imana niyo nyiri humure ryose hanyuma abapfakazi rero bo wenda bagenzi banjye bona babwira ngo nabo nibakomere ihangane bumve ko ubuzima bukomeza niba ibyabaye byarabaye ntitwanabisubiza inyuma ariko nibura nabo bakomere bumve ko noneho abana banjye ubu munsi banyita umusaza Patrick ni wabinyise uriya mutoya arambwira ati mama rero yabwiye abantu ati mama ntimukamupfobye mumwita umukecuru mama si umukecuru ahubwo dukurikije ko mama yafashe inshingano ze akazivanga n'iza papa turi impinja akaturera tukaba tubaye abasore bangana gutya mama ntago ari umukecuru ahubwo ni umusaza
ubwo rero muri make dukwiriye kuba abagabo nicyo nshaka kuvuga abapfakazi bakwiriye kwiyumvamo ko basigaye ahabiri bari mu ruhande rw'abagabo bari no mu ruhande rw'abamama akiyumvamo byombi akiyumvamo byombi ko bari uko ari ugomba kokepa bana ibyo bano ba papa wacu bagiye batakoze kumva ko ari bo bagomba noneho gukomerezaho bakusa ikivi cyabo kandi none bakamenya ko bano bana bakwiriye kubitaho bakabahubure bakabasengera kugira ngo abangaba nibo bagomba kuduhoza amarira bagahagarara mu cyimbo cya ba papa wabo.